Muraho neza nshuti, dore ukuntu wafungura account kuri website yacu agasobanuyefilms.com. Nk'uko bisanzwe, ujya kuri browser yawe ukandikamo agasobanuyefilms.com, bitewe na device uri gukoresha, niba ari computer, telefone cyangwa se smart TV, ukaza hano kuri injira. Iyo ari ubwa mbere, uhita uza hano kuri fungura konti, bakuzanira aka gafomu uzuzamo amazina yawe na nimero ya telefone, habanje country code, shyiramo nimero yanjye, ugashyiramo na email yawe, ugashyiramo n'ijambo banga. Ijambo banga ushobora gukereya iri strong cyangwa se iryoroheje, nta kibazo, nta risk irimo, n'ubundi byose bikoreshwa mu kureba filime gusa. Warangiza ugategereza, submitinga form, ugategereza akanya gatoya. Iyo urangije kohereza form, account yawe ihita iza isa gutya. Buri wese ushobora gucekinga account yawe, profile yawe, urabona ko ni email nujujemo na nimero yanjye ya telefone, amazina ni Gerard. Hano iyo umaze gukora ibi ngibi, kiba gisigaye ni ukwishyura abonnement, account hano iba yafungutse.